ku munsi wa 12 w'iri murikagurisha moza manga ribere igikondo no rujya nduruza rw'abaturage baje kurisura bareba ibimurikwa bamwe bakagura bavuga ko hari bimwe mu bicuruzwa biri guhenda byiganjemo imyambaro ugeranyije nuko byari bisanzwe mu gihe biribwa byo bitigeze bizamura ibiciro uko araho nagiye kugura ishati ubundi yaguraga 10,000 banca 13 ubwo urumva ko ibiciro byazamutse hagati ibintu ubona bikorerwa mu Rwanda bino by'ibitenge n'ibyo mbashije kubaza ugereranije no hanze uko usanga gihagaze na hani mu imbere biratandukanye cyane ibiciro bimeze bite biri hejuru no hanze hari nk'ishati ufata kuri 7 ariko hano nabaje numva ni nk'8 urumva igihumbi kiyongeraho ni cyinshi vreme mu myenda y'abagore y'abadamu nabonye bagenda bazamura cyane njya mu bintu by'amavaze iki abantu bo muri Egypt bona ibiciro bizamutse cyane ariko ugasanga habakozi babo baragenda bavuga ati buriya bazagenda bamanura buhoro buhoro no mu nkweto biriho birazamuye ariko buriya twizere ko ibiciro bazabimanura nange naje nje kugura ibintu byo mu gikoni yo gukoresha muri kwizene bisanzwe giza amahirwe ndabibona kandi sanga ibiciro ari byiza ugeranyije nibyo nasangaga hano mu mujyi urabona nk'iyi setu kontu ingana ubundi handi washaka kugura nk'ibihumbi 120 ariko ubu ngubu hano biguze amafaranga 60,000 gusa yonyine ruhande rw'abamurika n'ibyemeranya n'abasura kuri murikagurisha mpuzamahanga ibicuruzwa byayo bihenze kuko nabo bashyira ku biciro byo hasi kugira ngo abamurikirwa bitabire no kuhagera kandi bihahira ibyo bakeneye iyi base twayigurishaga amafaranga 1,000 ku ruganda ariko hano uri kuyibona ku mafaranga 600 ni ikiranguzo waba uranguye waba ufashe detail iyi ngiyi ni base nayo nini dufite twayigurishaga amafaranga 2,500 ku giciro cy'uruganda ariko ubu ngubu turi kugurisha amafaranga 2,200 the price is very good it's cheap not expensive ibiciro ni byiza cyane ntibihenze urugero nk'umutako wa silver garama imwe ni 8,000 hari imikufe y'10,000 hari y'24 ni ibiciro bitandukanye mu byukuri many price kandi ibiciro bihagaze hagati ya 25 na 50 noneho twazanye na promotion muri iminsi ugura inkweto 2 tukakongeza indi ku munsi wa 12 w'iri murikagurisha mpuzamahanga ribera igikondo urugaga runyarwanda rw'abikorera PSF rugaragaza ko rimaze kwitabirwa n'abaturage bakabaka 2,062 hatabariwe abaryitabiriye kuri uyu wa gatandatu iri murikagurisha mpuzamahanga ribera igikondo ryatangiye tariki ya 22 Nyakanga ibiteganyijwe ko rizasozwa tariki ya 11 Kanama ryitabiriwe n'abamurika 500 baturutse mu bihugu 25 hirya no hino ku isi bafite ibicuruzwa by'ubwoko butandukanye Jean Paul Turatsinze I Kigali